Afurika ya mbere, haza ku isonga hari MDR. Amagambo arambuye ntabwo mubyiga mu mateka. MDR Parmehutu, M ni iki, D ni iki, R ni iki, Parmehutu ni iki? Ukeneye kubimenya. M ni mouvement, D démocratique, R ni iki? Mouvement démocratique. Eh? Rwandaise. Ah. MDR, Mouvement Démocratique Rwandais, sibyo? Icyo gihe amashyaka menshi yitwaga impine zo mu rurimi rw'Igifaransa, kuko Icyongereza ntabwo cyavugwaga neza. Igifaransa nicyo cyari ururimi rwemewe n'Ikinyarwanda. Noneho hakaza andi mashyaka. Undi wambwira irindi shyaka uretse MDR Parmehutu? Parmehutu bavuga Parti pour l'Émancipation Hutu, ni ukuvuga ngo ni ishyaka ryaharaniraga kwibohora Umuhutu. kw'Abahutu, sibyo? Nicyo bishaka kuvuga Parmehutu. Hari andi mashyaka wenda nk'abiri cyangwa atatu yitwa Aprosoma. Ntayumvise Aprosoma? Yego. Aprosoma yo ni Association pour la Promotion Sociale de la Masse. Masse ni cyo bita rubanda nyamwinshi. Ngo ni nk'ishyirahamwe ryari riharaniraga guteza imbere rubanda nyamwinshi. Hari ikindi cyitwaga RADER. RADER yari Rassemblement Démocratique Républicain, nayo ryari ishyaka ryaharaniraga icyo bise repubulika. Aho ni kuri repubulika ya mbere. Repubulika ya kabiri naho haje kuba ishyaka rimwe rukumbi mbere y'uko haza amashyaka menshi. Iryo shyaka ryitwaga ngo repubulika ya kabiri ubwa Habyarimana. Eh? Hari Imihutu. MRD, MRND. MRND. Mouvement Révolutionnaire ikindi? National. National pour le Développement. Ubwo ni mouvement yaharaniraga amajyambere, niko bayitaga. Uretse iyo iryo shyaka ryari riri ku butegetsi, hari irindi mwibuka? Hari irindi mwibuka? Ese PSD namwe muyizi? PSD, Parti Social y'iki? Iri n'ubu ngubu iracyahari. Parti Social. Eh? Démocrate, sibyo? None se PL ntabwo muyizi? PL, Parti Libéral. Mwebwe muzi FPR? Yego. Gusa twese turi muri politiki y'amashyaka menshi, yemewe, kandi amashyaka menshi niyo demokarasi. Mwakagombye kumenya n'andi mashyaka ahari. Hari za PSD, za PL, hari ya yindi bita Green Party. Ariko ntabwo ngiye kujya mu mateka, wenda ntabwo mwari mwayageraho, muzayageraho, bazababwira n'andi mashyaka ari yemewe mu gihugu ubu ngubu. Yego. Ako ni agaciyemo. Mwebwe mugira amahirwe, wa mugani w'uko niyo ntebe yavuze, mugira amahirwe, mwavutse igihe cyiza pe. Muri kwiga, bari kubagaburira, muri kugaburirwa, muri gukirigita za mudasobwa, mukanaviga isi yose, mukayibona mwibereye mwicariye hamwe. Iwacu. Ariko twebwe twize mu bihe bikomeye, bikomeye, bikomeye cyane cyane cyane. Twiga mu ma étage, nubwo na hano wenda nabyo bizaza, ariko twe twicaraga ku ngiga y'igiti, ukandikira ku. Ukandikira ku ivi. Nta pupitre, ntacyo. Nibyo tukicara ku bisinde, ibyo bita ibisinde, murabizi. Byari bimeze nabi cyane. None mwebwe murakeye, mazi abari hafi, twagora ibirometero n'ibirometero, tukanyura mu migezi itemba, ngo niho ukanyuramo gutya ngo uri gukaraba. None amazi yarabegereye, school feeding ntiwareba. Mu kiganiro mwagize, mwahawe, mwifatiye n'ingamba. Numvise mufata ingamba nziza zo kugira ngo jenoside yabaye mu Rwanda itazongera kuba ukundi. Ibitekerezo byabavuyemo, kubivuga ni kimwe, no kubishyira mu bikorwa ni ikindi. Icyo tubatezeho rero, ziriya ngamba mwihaye zo kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo aho iri hose, muzikomeze, kuko dusubiye muri ariya mateka ntawe kwifuza kuyagarukamo pe, ngo ayabemo. Igihe cyacu, mwebwe mwavutse nyuma yayo, mugira amahirwe, muze mushimira Imana pe. Natwe kugira ngo tube tukiriho, ni uko tutijanditse muri ayo mateka. Ntabwo twayijanditsemo, nubwo twari turi mu myanya yashoboraga kugenda. Nagize amahirwe, nta nubwo nari ndi n'aha ngaha igihe jenoside yaririmbanyije muri 94 mu kwa kane. Ntabwo nari ndi n'aha ngaha, nta nubwo nari ndi mu Rwanda. Nari naragiye mu butumwa hanze, marayo y'amezi 4. Ariya mezi 4 yose nayamaze hanze, ndeba ibi ku mateleviziyo ya CNN, ibibera mu Rwanda. Ndavuga ni se buriya hariya ni iwacu cyangwa ni Mfite amatsiko, wenda nzabaganiriza ikindi gihe. Ariko nari ndi hanze, ndi muri iyo mishyikirano y'amahoro ya Arusha, ndi Dar es Salaam. Namaze ayo mezi 4. Indege ya Kina ikimara guhanuka, twagumye ayo mezi 3 yose. Ibyo ntari nzi n'umuryango wanjye, ntabwo nari mperuka kuwuvugisha. Naheruka kuvugana nawo kuri telefone tariki 4, tariki 9 z'ukwa kane. Hagati aho ndawubura. Twaje kongera kubonana nyuma y'amezi angahe, aya mezi 3. Ariko nkashimira Imana kuba ntari ndi mu gihugu, yandinze ayo mahano. Ubu rero nk'abana rero batoya rwose, mwimirize imbere ubumwe. Ubunyarwanda nibwo bwoko buduhuza, niyo sano iduhuza. Muzakomeze mwunge ubumwe, mufashanye, mwirinde ikintu cyose cyadusubiza muri ariya mateka. Turi kumvikana? Yego. Ntabwo kubafata umwanya. Nyuma y'iki gikorwa, ndabona amasaha yo kwegerana n'ameza ageze. Ubwo murajya ku meza, nyuma yaho turakomeza gahunda, sibyo? Ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda. Yego. Tugomba kwibuka twiyubaka, sibyo? Gahunda zirakomeza. Nongere mbibutse nanone aba.